Yes, mbaye ikaze bakunzi ba Byose Byose TV. We wakanze subscribe, ndagushimira cyane. Nawe utarayikora, nicyo gihe, ni nako kanya kugira ngo ibintu byose bikomeze bigende neza. Ngira ngo narabibabwiye yuko hano tuza tugatanga amakuru aziri mu hano gusesereza. Narabibabwiye kandi yuko tuza tukayanyanyagiza hasi, buri wese akagenda akuramo amakuru yiwe amunogeye 5 kuri 5 muri rusange. Kandi ndatangira nsuhuza aba diaspora bari mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye hirya no hino, ngenda mbatera icyotezo, mbabwira muti: "Ewana kabisa, ahantu hose muherereye mu bihugu bigiye bitandukanye, ndizera yuko muba mumeze neza gatanu ku kandi." Ni umusore wanyu Kubwimana Olivier, ni Byose Byose TV. Ndasuhuza kandi abandi ba diaspora bahereye mu bihugu nka Tanzania, Congo, Uganda, Kenya ndetse no mu Burundi, ariyo abakunzi bacu bagiye batandukanye, kandi hano no mu gihugu cy'u Rwanda. Reka ninyarukire ngere mu karere k'amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba n'iburengera bwaryo, by'umwihariko abari mu mujyi wa Kigali. Ndasuhuza kandi abantu bari ku mukino w'ejo mu karere ka Rubavu, nsuhuze n'abariyo kugeza ubu ngubu. Ubu ngubu tuvugana ni umukino ugiye kuhuza ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya Etincelles. Muri rusange tugiye kuza tubagezeho 11 bagiye kuba batana mu mitwe n'ikipe ya Etincelles ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Ariko gato cyane tugiye kwitsa ku mukino w'umunsi wa 25 wabaye ku munsi w'ejo, wahuzaga ikipe ya APR n'ikipe ya Rutsiro. Muri rusange turagaruka kandi ku mikino n'ubundi yakomezaga ya shampiyona ku munsi w'ejo, yarakomezaga, umunsi wa 25 warakomezaga. Hano rero turi kumwe n'umusore mwiza cyane, ngira ngo murimo kumureba. Turi kumwe n'umusore mwiza cyane, ngira ngo nawe yabibwira muri rusange. Amazina ni Kwizera Eric, umusesenguzi muri football y'u Rwanda n'amahanga. Wana kabisa, ngira ngo urabikurikirana 5 kuri 5. Ndakurikirana gatanu ku kandi kabisa. Umukino waraye ubaye nimugoroba wa Real Madrid El Clasico w'igikombe cya Copa del Rey, wawubonye uriya mukino? Narebye match iryoshye, ariko ikipe imwe yarushijwe pe mu buryo bugaragara. Sobanurira Abanyarwanda nk'umusesenguzi gatoya, nk'iminota mikeya, twinjire mu Ikintu navuga kuri iriya match ya nijoro, ikintu cyo nabonye cyo, Real Madrid ni ikipe imaze kwitakariza icyizere, haba mu bakinnyi, mu batoza, kuko hari statement yasohotse ivuga yuko umuyobozi wa Real Madrid yabwiye Ancelotti nk'umutoza nyine wa Real yuko iyi match ari iya nyuma. Rero umutoza ukuntu yatoje iriya match nijoro, nawe bonaga nta byinshi nyine. Wabonaga nyine no kuri touchline Nta kintu. Nta Kuko cyizere yifitiye. Afite umu assistant wiwe w'umwana we, wabonaga yuko niya match yayimusaga nkaho yayimuhariye. Yari yayimuhariye. Yayimuhariye. Kuko nko mu kibuga byagaragara ko ikipe ya Barcelona kabisa yakuze mu bitekerezo, ikura mu mu bakinnyi. bakinnyi. Kuko match yabaye nijoro, 90% ni abakinnyi bavuye muri La Masia bakinnye iriya match ku ruhande rwa Barcelona. Kandi wabonaga yuko nijoro umuntu witwa Vinicius Junior amaze kugira ikibazo avuyemo, amaze kuvunika. Ikipe ya Real Madrid ijya hasi, kuko binjiyemo Ibrahim Diaz, Bashyiramo na Noza na Modric. Na Modric. Ubona nyine ikipe igiye hasi cyane. Ubona ikipe yitakarije icyizere. Nimba abakinnyi muri dressing room ubona nkaho batagifata Ancelotti nk'umutoza wabo nyine bagiye icyizere, abakinnyi bamaze kumutakariza icyizere. Rero ibyo byose n'ukuntu bategura abasifuzi, Real Madrid yasohoye statement ivuga ku musifuzi uzasifura match ejo yabo. Uriya warayisifuye nimugoroba. Warayisifuye nimugoroba. Bamuvugaho amagambo atari meza, ko nk'ubu nta musifuzi yavuze yuko ibintu Real Madrid yamuvuzeho byamfekita umwana we ku ishuri, ko abandi bana birirwa bamusereza ngo papa we ni umujura, ngo yiba Real buri uko ayikiniye. Ese buriya si twagiye kubona hari n'ibyemezo yagiye afata, ukabona yuko bidashimishije ikipe ya Real Madrid? Nyine ukabona ko ntabwo bishimye, haba no kuri touchline, haba mu kibuga hagati, ukabona yuko batishimye. Ariya magambo bamuvuzeho yo ntiyatumye agira attention iri ku rwego rwo hejuru? Ntibyabura, kuko nk'ubu ngiye nahera ukuntu Real abayobozi bayo bavuze no ku muyobozi wa La Liga, bamuvugaho ibintu bibi. Rero wa musifuzi uko yari gusifura kose, ntaho Real yari kujya kurega, kuko Real. Nta muntu ukiyumva, imeze nk'aho yitandukanyije n'abantu bose. Umuyobozi wa La Liga bamuvuzeho ibintu, abayobozi bose bavuzeho ibintu. Rero yari ku biriya byemezo bagiye bayifatira nijoro, byasaga yuko nyine nta ruvugiro nyine Real ya Madrid ifite. Ni ikipe y'ubukombe, ni ikipe itinyitse, ariko nyine usigaye ibona kubera kwiha abanyamakuru, kwiha nyine abantu, kwiha abasportifu, abantu bayoboye umupira w'amaguru, bayiciye amazi. Kuko nka nijoro ariko ngiye nta nubwo nabonye yuko umusifuzi yikashije cyane, kuko nka nijoro hari penalty biyimye Barcelona rwose igaragara. Iriya penalty bakoreye kuri kuri Rafinha ntago yariyo, ntago yariyo. Ahubwo hari penalty Rudiga yakubise umuntu rwose. Rudiga yakuruye umuntu rwose amushyira hasi, penalty arayimana. Rudiga bari abasifuzi nabo nyine ubona impamvu ubundi banze yuko amarobo asifura nuko amarobo nta marangamutima agira. Buriya nyine hari ibyemezo afata abonye abantu makira akabati penalty nyitanze byakamfekta iki. Rero penalty yayitanga nayo yahise abona yuko nyine Real Madrid yayiciye intege burundu, nyine ahita ko nyine abyirengeza ko iriya penalty yajya kuri VAR gato iri kwita yisifura. Rero ikipe rwose ya Real Madrid ikintu nayivugaho igenda ikure nyine yongeye yitekerezeho. Akandi kantu nabonye yakoze kabi ni kwinjizamo Mbappe, itakoze rotation. Mbappe abantu benshi ntago barimo kumuvuga neza, benshi mu bafana barimo kuvuga ngo atera umwaku, ngo avuye muri Paris Saint-Germain igeze kure ku buryo yanatwara n'igikombe cya Champions League, ati ageze muri Real irimo kurwana ku buryo yatwara, irimo kwirukanka inyuma ya Barcelona kureba uburyo yatwara igikombe cya shampiyona, itakaje Copa del Rey muri zirigue yavuyemo. Ati Mbappe atera umwako. Mbappe niki wamuvugaho? Sirituko nimugoroba yarayatsinze igitego yinjiye no mu kibuga kuko yari yabanje hanze. Niki Mbappe wamuvugaho muri rusange nk'umusesenguzi? Mbere na mbere cyezo credit abantu bayikwiye, Mbappe ni umukinnyi mwiza bijyanye na set pieces. One on one Mbappe aragucika, aragucenga, aragukora gusa. Rero tujye tumuha credit, uriya no mukinnyi yatwaye igikombe cy'isi afite imyaka itari hejuru ya 19 kabisa, yaratwaye igikombe cy'isi. Tujye tumuha credit, Mbappe ni umukinnyi w'umuhanga. Ahubwo ntekereza yuko kuba Mbappe yaragiye muri Real nta mwaka yiteye, ahubwo ikibazo ngiye nyibona ku mutoza wa Real Madrid nazi gukora rotation hagati ya Mbappe na Vini. Wabonye ubundi mbere yabonaga system yakinaga ngo ya gatatu, ngo ya kane, ngo ya 4 3 3. Ya system kuri Mbappe ntago ari, ahubwo ubona iyi system cya yazanye ya 4 4 2 ariyo abasha gufitingamo neza. Niyo kuko Vini aramushyira uruhande rumwe n'urundi Mbappe bataka ari babiri. Rero biriya bintu babonye yuko biri kumuha umusaruro. Ko nisubira inyuma turebe match Real imaze iminsi ikina iri gutsinda kimwe, irimo iratsinda igitego kimwe. Yego, first of all na Barcelona nayo ni kimwe imaze iminsi itsinda. Rero mbona Mbappe ntago ari umukinnyi w'umuswa, ahubwo baza n'umutoza w'umutaktisi. Buriya ntago bemera Ancelotti, ntago ari umutaktisi, ahubwo Ancelotti kuva iriya Real yarayitwaye kuri akanayishobora, njye mbona ari imbaraga z'abakinnyi ubwabo n'abahanga bw'umutoza burimo. Ni ukuvuga ngo ikipe nka Barcelona ku mugoroba cyangwa se mu mikino 3 ishize ya El Clasico yitwaye neza, yatsinze 5, itsinda 4, yatsinze 3. Urumva yagerageje ibitego 11 mu mikino 3, ikomeje kwitwara neza imbere y'ikipe ya Real Madrid. Barcelona itemerwa muri uriya mujyi wa Espagne, muri Espagne. Urumva rero ikomeza kugenda yihesha icyubahiro muri rusange. Yaje gutwara igikombe cya Copa del Rey kuri uyu mugoroba. Abafana ba Barcelona kabisa coup de chapeau aho muherereye hose. Twihuta cyane reka twinjire mu ikipe ya APR. Ku munsi w'ejo yari irimo kuba itana mu mitwe n'ikipe ya Rutsiro. Uriya mukino wawubonye ute? Wawumvishe gute? Wawusesengura gute muri rusange? Kuko ni ikipe ya APR mu mukino wa mbere ubanza ikipe ya APR yari yanganyije na Rutsiro ubusa ku busa kuri Kigali Pele Stadium. Ariko ubu ngubu twagiye kubona tubona Mamadou Lamine Ba yatsinze igitego, Victor Mbauma waruviye mu mvune yabonye izamu, Sheikh Jibril Watara yabonye igitego, na Naruboneka abona igitego. Urumva rero byari byiza cyane ku ruhande rw'ikipe ya APR. Muri rusange niki wayivugaho iyi APR? Mbere na mbere ngiye kwinjira muri APR, ku rupapuro rwo abantu bose APR niyo twahaga amahirwe yego 70% kiri butsinde. Rero ibyabereye, ariko se biriya bitego wumvaga yego ndabigeraho reka mbanze ndabigeraho rwose. Biriya bitego nanjye buriya uko mbona byarandenze. Ibitego ntabwo nari nzi ko byajyamo harimo ririya zamu. Yego, ni ibintu byatunguye abantu benshi. Ku rupapuro abantu twavuga ko APR iri butsinde pe, ariko ntabwo iri butsinde hejuru y'ibitego 2, niko twayihaga amahirwe twese. Yo kuba APR yatsinze biriya bitego ni ubuhanga bw'abakinnyi, ubuhanga bw'umutoza, tactique yari yakoze, kuko wabonaga kabisa ibintu yari yabwiye abakinnyi. APR yarabwiye ati iyi match ni umutoza yabwiye abakinnyi ba APR ati iyi match nigiye kuduhesha igikombe. Kuko urebye APR match isigaje match zigera kuri 5. Match 5 kandi ntago ari ikipe zikomeye cyane. Ya match bundi niyo, kuko nyine ubundi iyo ugiye gukina adversaire muhanganye azakina ejo, biba byiza yuko ukina umukino wawe ukawutsinda, ibintu byawe byikorera hakiri kare. Kuko ntabwo ari kwizera ngo ndanganya ngo nayo nayo bije izatsindwa cyangwa izanganya. Rero mbonera match ikintu cyabayeho ni ubuhanga bw'abakinnyi, yego, ariko bikaba no gutegura hanze y'ikibuga. Kuvuga gutegura icyo kintu kigarukeho kuko cyamaje guteza saga haba mu itangazamakuru, mu bafana ba adversaire nka Rayon Sport, cyamaze guteza saga iri ku rwego. Impamvu mvuga ngo ni ugutegura hanze y'ikibuga, ukurikiranye neza ukareba iriya kipe, biri kuvuga yuko yari imaze igihe idahemba. Yego nibyo. Ku munsi w'ejo abakinnyi bose bagiye gukina bemerewe prime iri hejuru iyo bahabwaga, bemerewe umushahara w'amezi 2. Sinzi ikipe nk'iriya yahita ibona ubwo bushobozi ako kanya. Niyo mpamvu ngo nibwo gutegura kwa APR hanze y'ikibuga nyine imeze nkaho yashoyemo nyine. None tumaze iminsi dukritika n'abasifuzi. Abasifuzi nabo tubafite ibibazo bikomeye cyane yuko abasifuzi bari kwiba abakinnyi cyane, bakiba abatoza. Sinzi umutoza w'ikipe wavuze ati nge sinsinzwe n'ikipe, nsinzwe n'umusifuzi. Ni nuza ni umutoza wa Gasogi United, no wa Magaju nawe yarabivuze. Nawe yarabivuze. Umutoza w'Amagaju nawe akunda gutangaza ukuntu, ariko nyine ibintu yavugaga yavuze yuko yatsinzwe n'umusifuzi, atigeze atsindwa n'iki, atatsinzwe n'abakinnyi cyangwa umutoza. Rero ukuntu mbibona hari ahabaye gutegura hanze y'ikibuga, kuko ibitego 5 muri shampiyona y'u Rwanda ntabwo tubimenyereye, ntabwo twari tubimenyereye. Twabonye ubundi abakinnyi abafana benshi ejo bavuye hariya Rubavu bavuga ati bavuye kureba ikinamico. Benshi mwagiye muganira, abo twagiye tuganira hanze y'ikibuga, hanze aho hantu hose bavuze yuko babireberaga ikinamico mu kibuga, kuko wenda hari n'ubuhanga bw'abakinnyi. Ejo abakinnyi ba APR baritanze, Watara rwose twabonye impano ya Sheikh Jibril Watara we kuri kuko sinzi nimba arabonye passe ruboneka yamuhaye yakira neza. Passe ntabwo apfa kuyakina umukinnyi. Ni igitego cya mbere ni passe ya Claude ni passe ya Ruboneka yahise ewana yitabye APR neza cyane, ahita akozaho umutwe kabisa, ahita atereka mu izamu ewana kabisa. Nge ndavuga nti uyu rutayizamu nura mutoza nura muzamu wa Rutsiro nawe tumugarutse ibitego yatsinzwe bikoze ari mu ikipe ikomeye. Bamutera amabuye. Aho ndabikoze ku bafana ba Rayon, abareba bigirira mishinyi ingana koriya shanga ntabwo yari kurara mu yandi. Ako sinzi nimba warabonye yuko uriya muzamu yakoraga ibintu mbo yafataga staff yiwe aho abakinnyi bicaye ntibagira icyo bakritika, yafataga umupira agacenga nyine agashaka kwiryohereza kandanda nk'ikipe yatsinze kandi atatsinze. Biragaragaza rero yuko ni ya kipe nyine yateguwe mu buryo bwa financial. Abafana benshi bagiye bambwira bati bwana munyamakuru ugira ikintu bitubwiraho, iyi kipe yateguwe muri rusange, ati nta kuntu ikipe yatsinda ibitego 5 ngo kandi yari imaze iminsi itsinda igitego kimwe nacyo ikagitsinda ikiguyeho, ati iyi kipe yateguwe. Ni ukuvuga ngo rero ngewe nanze kwirinda ikintu nabivugaho kubera ko nta kintu nabivugaho, ariko icyo navuga cyo umupira w'i Nyarugenge ewana kabisa waramenyekanye. Abantu bajye bakina umupira nyine byo kuryoshya, ariko byararangiye. Ubundi gihe ntekereza n'igikombe cyatashye cyorongi. Igikombe cyo ntago wenda ibyo nabivugaho kubera ko haracyari imikino. Je mu ishusho ryanjye uko mbibona ukuntu mbisesengura, duhereye ku bwa diri nagiye APR yagiye ku mwanya wa mbere ngo uveho. Okay. Je nigeze bibaho. Yes, reka rero twihuse cyane tuhite twinjira mu ikipe ya Rayon Sport. Ikipe ya Rayon Sport ubwo ikipe ya APR yamaraga kuva mu mukino gukinura mukino, ikipe ya Rayon Sport yahise yigaba mu kibuga ikora imyitozo ku isaha y'isa 11 ihita yigaba mu kibuga ikora imyitozo yayo imeze neza cyane. Ariko kuri uyu munsi hari abakinnyi batari buze kuza kuba baboneka. Ikipe ya Rayon Sport ndaje mbababwire, ariko umutumirwa Eric reka agire ikintu atubwira ku ikipe ya Rayon Sport igiye gukina mu kanya gatoya ku masaha ari imbere, muri iyi minota iri imbere. Niki wayitubwiraho ikipe ya Rayon Sport? Ikipe ya Rayon Sport ikintu nayivugaho, ikipe ya Rayon Sport nyine kubera ibibazo bimaze iminsi biyivugwamo, bamaze iriya kipe simamye yuko idasigaye iyoborwa na Kevin mu kibuga. Umutoza urabona umutoza asa nkaho akiri muto mu kuntu Rwaka Claude nta bigwi ntaki. Rero kubwira umukinnyi nka Aimable mukuru mu ntekerezo mukuru muri shampiyona gukina bimwe explosive, kuko sinzi match Rayon Sport yigeze gukina 11 bayikipe bapangwa n'abakinnyi ubwabo, umutoza ntakoka kugira abigezemo. Kuri ubwo Rwakayazaga kuri match ya mbere, ni match ya mbere yayitoje ari kumwe na Robertinho Concarves de Karume, ni umukino wabereye mu karere ka Rubavu, ubwo n'ubundi bakinaga n'ikipe ya Marine bakanganya 2-2. Ikintu cya Rayon Sport, ikintu Rayon Sport ikwiye gukora uyu munsi, Rayon Sport ni sijye gukina iri kuri pressure team cyeba yatsinze, yego nanjye ngomba ngo gutsinda ibitego byinshi. Rayon Sport nigenda ikora ibintu byayo, ibanzemo 11 bayo bazwi, bazi gukina bamerita shampiyona, ibashyiremo batsinde match, none ibintu byabo bave hari ababikoze wenda bazareba ibindi byazaza bibiza, bareke kumva ibyo hanze y'ikibuga. Ntekereza ko umufana wa Rayon Sport ukuntu yatangiye shampiyona nuko nguko ahantu ari ageze, ndakeka yuko uko yayitangiye ubu ngubu atari kameze. Abafana ba Rayon Sport bararakaye, ya ubungubu bararakaye cyane badatsinze iyi match Etincelle, sinzi icyo umufana wa Sport wamubwira. Abo baramutse badatsinze Etincelle ku mahoro twababona ejo bundi kuwa gatatu bakina n'ikipe ya Mukura Victory Sport, ko ari umusozi utoroshye wo kurira. Oya, mundi ntekereza yuko ijanisha bakoze ryo kwakirira Rayon Sport na APR mu mahoro babikoze bashingiye kuri match ziri bube muri weekend y'ijoro, kuko Rayon Sport niramuka idatsinze match y'uyu munsi, APR n'abafana izabona ku mahoro. Rero match y'uyu munsi niyo iri bujanishe stade izaba irimo abantu bangahe. Rayon Sport ikintu ukwiye gukora ni ugutsinda kugira ngo abafana bayo babone yuko Rayon Sport yagarutse mu bintu byayo. Ibintu bya Rayon Sport ni ugutsinda, iyo udatsinda Rayon Sport ntubona umufana. Abafana ba Rayon Sport bazi iyo watsinze. Rero ni ukuvuga ati match y'uyu munsi nibayitsinda amahoro, tuzabona amahoro arimo nk'ibihumbi 30. Okay. Ni ukuvuga ngo rero reka mbagezeho 11 bagiye kuba babanzamo mu kanya gatoya. Mu izamu nimuze kutungurwa mubonyemo uwitwa Kadime Ndiaye yagarutse, Serumugo ari Omar nawe ashobora kuza kubanza mu izamu, ariko amahirwe menshi na ya Fitina Ombarenga Ombabebe. Kuri gatatu ni Bugingo Hakimu, 4 na 5 ni Yusu Diagne na Kabange Nshimirimana Emmanuel, kubera ko Yusu Diagne afite amakarita 3 y'imihondo. Nsabimana Aimable aracyari mu bihano. Muri rusange rero 6 ni Ndayishimiye Richard, baraza kuba barekipeye uwitwa Sulaiman Dafe, ubwo Muhire Keve araba ari ku ruhande rumwe cyangwa se kuri nimero 10, Papley araza kuba ari mu kibuga, Iraguha Haji araba ahari 5 ku kandi, Prince Erenga Ekanga ku ruhande rumwe barimo kwatakisha uwitwa Biramahire Abedi. Muri rusange rero ndabakunda cyane, ibiganiro by'imikino nakagaruka hano kuri Byose Byose TV, kanda subscribe tukomeze twibanire.